nyirahaba yazananire ugukuye mu rugando ngwakakoshe yahisegeye nguzamutegeye rurugoyini igajuwe iseye ngigendere yakuziga zisekera none arahabi igaragaje nyamwongeri nkahugariro igajuwe amariwo nkore iramuboya gorori kimera sakebutane yendo kibibi cyamubiri kuyemura ngahajikamura giza mu gituza kikamutembera mu mukono bimo mbese ubivuze wiki awi mama kwiki iyo nkuru yabayizi kubona bibwiye kwa hari rugema imbaraga inashema ry'ingabo nawe yarabishimye yaramuhawe irutubahindurwe aramudutwaye uwo mutakwenyene barakoze cyane utana kwacu biduteye agahinda n'amatahaje nkayo y'amahere niyo byara nkari saka gitabasiye tugahabwa impuhwe tugatubwa imbyeyi uramenya ubwana nyabusa ubusige iwanyu nyamara ubwenge ugera impamba abaririmbyi barakoze cyane ni mumure
kagende rubanda amashyi menshi cyane twese nimumure baragiye n'inka zimujyanye rubanda rugira yabo nimumure baragiye doragiye mu bwiza rubanda rugira yabo nimumure baragiye mu by'Imana harera rubanda rugira yabo nimumure baragiye. amashyi menshi n'impundu twakira umugeni. Mubyeyi Rubagumya wagize uti negere aya masibo y'abaserutse by'umuco bagaragiye Sharon. Wagize uti kandi mubwire yegere hano hafi y'umuryango mu mugeze w'ubutumwa mumufitiye. Dusabe amata protocol. Kura amaso ku giti dore umuntu nanjye reka ngo inzoga. Make amashyi menshi cyane. Umujyanama nka Junior Giti ni ingenzi yati banza ushyikirize ubutumwa aba basore itereta ryawe barigizemo uruhare maze banakubise umuhobere byimazeyo kandi byiza cyane. Ive umwanya n'uwawe bagukomera amashyi menshi cyane. Kugira ngo bigende neza kurushaho ndagira ngo nsabe Yves DJ uretse gatoya DJ ndagira ngo nsabe Yves uhagarare hano hafi. Yves ngwino uhagarare hano hafi. Sharon uhagarare hano hagati. Ndagira ngo nsabe aba bafotografe umwanya n'uwanyu tambuka umuhobere umuziki wonyine twumva n'uw'amashyi n'impundu z'abateraniye aha. Amashyi menshi cyane n'impundu. Tubahaye amasaha 2 yonyine yo guhoberana. Hobera umukunzi. Ababyeyi mukomeze mukoma amashyi menshi. Dukomeze tubuze impundu babyeyi. Impundu mbyeyi n'amashyi nibyo bigaragiye iyi ntambwe. Aragira ati unkundire. Abafotografe basabye ko twegera hano imbere. Twegere hano imbere Yves. Muri uyu mwanya rero udasanzwe iki kimenyetso Yves yerekanye niba mwemera ko ari cy'urukundo reke dukoma amashyi menshi cyane. Amashyi menshi cyane. Yitwa Mahoro Yves Rwego. Amazina ye ubwayo ni ibyivugo. Ni Mahoro nyine ni Rwego. Ariyo mpamvu rero Yves ushyikirize Sharon ururabo rutatse ubwiza bugaragira ubw'uyu mwari waramusemo. Fotografe mufate iyi foto. Asaba mufata ifoto bare na Marene nabo bari kumwe nabo. Tugeze mu mwanya ukomeye wo gushimira umwanya w'impano. Nagira ngo nsabe umuntu ufite impano Yves yateguye y'umwihariko ashimira Sharon yegere hano imbere. Ashimira umugeni, ashimira umwari mwiza yakunze kandi yihitiyemo. Sabe nundi ufite impano ku munsi nk'uyu Sharon yateguye ashimira umusore wamukunze wamuhisemo akaba byeretse umuryango inshuti n'abavandimwe. Yves mushimire byimazeyo umubwire n'ijambo ry'urukundo ufite muri uyu mwanya umubwira kandi agira ati imiryango iteraniye aha mureke dukoma amashyi dushimira Sharon byimazeyo. Hakurikireho impano y'uyu munsi niba mwemera ko Yves adasanzwe tumukomera amashyi menshi.
mushyikirize impano abanyamakuru bafate aya mafoto, hanyuma muri uyu mwanya nsabe Marene ubwo rurabo dufashe nta kibazo, bare na Marene twegere inyuma duhagarare hariya hafi.